umva nzemera inkoni nzirye ariko nige inkoni nige nyama ankubita nige nyama nta kintu nzaba Urabona nje nawe bivamo koko urabona utagiye kuzansaza ni gute urabona ibintu byose ubundi nzajya mbasha kubyakira neza urugo ryukora ubuzamuza nawe urabona ibintu byina bivamo uraje nta kintu kizima vure mu cyumorera ngo mbone ko ari ikintu kizima buri gihe ukora ibintu by'urugo ryinaza ubwoko nagarambye kutasubiza Aguse mabuja urinda umbwira ngo ngusubize uyu munsi nigiye wahashye hari igiceri na kimwe nigeze ngabo sikadete umaze iminsi uhaha ngiye mperuka guhaha kandi yaranambwiye igiceri cyabo cy'icumi cyabo cyatanu ngaruye urakimubarira rero ibintu uri kumbwira ngo ko ntagusubiza nawe ngusubiza ayo ntagaruye kana rubizi urandambiye kuko ndabona wowe nge nawe wasanga mu maboko cyose nka kwica ngo gukura n'umwuka ngende rwose ibintu ukora bizakora Haramutse neza ndabona udashaka no kunsuhuza nagusuzagamo ibiki ariko umunwa nari mbazaniyeho hari muri buwakire wakabagwa mbere ukawutwaramo nako ni ubutumwa nari mbazaniye ntabwo ari umuntu icara hariya we kumpagarara hejuru agatebe ko si ngombwa agatebe kanjye ngaka mba nkifitiye ihumura sasa wakigiye hirya sikajya kunyegera uburyo rwose unasuzuguramo urabikwemera uri mwiza rwose wemerewe kunsuzugura ntushatse wansuzugura uri mwiza pe nta kibazo rwose uko wabifata kose ariko nyine mwareka nkababwira ubutumwa nkuzaniye bw'umuntu bita Ivete ubuki Ivete se si umuzi Ivete yavugana n'umuntu nkawe njye se mbaye umukozi wo mu rugo nkora mu rugo ariko ntabwo ariko bizahora nzakora n'ibindi kandi wowe wasanga wenda icyo gihe nyine nikigera bizabona kuvugana nawe ariko ibyo byose ntacyo nishe kuko ibyo nzanye bibafitiye umumaro ahubwo amakanya nkabikubwira wakumva bitabafitiye umumaro umuhungu ni gatumwa cyangwa ndavuga ndakumva ntushaka kumbwira mvumvura vumvura nese undi uravuga wowe urabona uri uwuhe wo kuvuga nta kibazo ubwo mubinyemerere reka mbivumvure rwose vuga Ivete yambwiye ngo Kananga yashatse amakuru kuri we washatse amakuru kuri Kananga abaza Kananga amazina y'ababyeyi be bose Kananga amubwiye se yumva ni so ubabyara ngwinde yasanze so ubabyara nyine yitiranwa na se wa Kananga ushatse kuvuga ngo njyewe mvukana na Kavunamuheto Kananga ntabwo mbizi nyine nicyo cyatumye amubwira gutyo yambwiye ariko wenda ko mbona amasasa wajya niwe muvukana nyine ibyo byose ni nkubwira message yamaye ugasanga ninjye tuvukana ntacyo birabintwaye ariko nawe usanga ari we muvukana urabura sista Kananga we ibyo reka tubisimbuke ahubwo untega amatwi numva twaba tubisimbutse cyangwa kuro ntukagire ikibazo sekana watewe n'ibyahehe baramubwiye ngo ngufashe nyine nko gusimbuka kubera wavuze ibintu byo gusimbuka ahita mvuga ngo nk'umugije mugenzi wawe
reka ngufashe gusimbuka umuti wanjye ikananga nk'izina ryawe oya mabusha byacu ntabwo wabyivangamo njye na Claude turafashanya twese turabadije kanumva nkubwire sibyo avukana nacyo ibyo gusimbuka uzajya witonda kuvuga nabi ntabwo uzi umuntu ubwira nabi umuntu nkawe uraza ugasimbuka ibyombo turi bari koza ibyombo koko ariko niba uzi ikinyarwanda ibintu muvuze ntabwo muvuzemo ibintu byo gusimbuka kana ntabwo ngenje korose uri umuntu w'inshuti yanjye ndabyemera ntabwo nje ngo musayidire ngufashe mu gusimbuka kuko ndi umuntu w'inzobere mu bintu bijyanye no gusimbuka nabyumvise sasa waba unyihanganiye ndi kuganira na mabuja wawe mu kanya nidusanga hari ibintu dukeneye byo gusimbuka cyangwa dukeneye gusimbuka turaza kukubwira dusimbuka ubure ntabwo igice n'iki ngiki bavuga gusimbuka kigasimbuka ibimasari kigasimbuka ibintu byose ngiye ngo navukana nacyo ariko ibyo ari byo byose kuba afite buno bumara wibuke yuko afite n'abavandimwe ushobora gusanga mu bavandimwe be wenda urimo cyangwa nk'uko abivuze ari n'andi urimo ariko nk'uburyo uri kwiyemera usanze uri mushiki wa Kananga kutangira nyamara ndabona kuba sisita Kananga bikubereye sasa ubwo ngubwo yambwiye ngo mu byo nkubwira byose kwa nyine ngo mufitanye ikibazo araguhamagara ntunamwitabe yambwiye ngo kare usigaye warabaye muri uru rugo wararwigaruriye nyine ngo warabaye nyir'urugo yambwiye yuko nyine ngo wiyakiriye mu rugo kurusha abakoze ubukwe cyangwa bashyingiwe ambwira yuko rero kubera ibyo bihuriye he se no kwisanga muri uru rugo kari kumbwira ibyo nkubwira ni ibyo yambwiye ngomba kukubwira ibyo uzabimwibwira cyangwa uzabintume nawe mbimubwira ahubwo none uvuga hano ugenda ujye kumubwira umunwa wanjye se numvise uvuga se ngo ubunze umunwa ngarose ugenda ubunze umunwa wawe wazayisipagura noneho yambwiye nyine mu byo ugomba gukora byose ugomba kwita kuri Kananga ukamurinda mbese muri make ngo ugomba guhagarara kuri Kananga icyo uzakora byose uzamenye ngo uhagarare kuri Kananga kuko niwe ugomba koro nakumvishije banza wumve kumpagarara utewe n'ibyahehema oya banza wumve Kananga uri kumbabaza bajya mpagararaho numva uri kumbabaza nawe umva nyine ukuntu kumpagararaho byaza oya ni Kananga uri kumbabaza oya ni gutya nanjye ngomba kuguhagarara ukumva ukuntu bimeze nyine Kananga mva ukumbabaza avuze ngo Kananga uri kumbabaza uzi kuri kuncama reka nanjye nguhagazeho nkuko nawe wavuze ngo mabuja azahamagarareho n'ibi biro bye bimeze nk'iby'umuce uruma oya Kananga mani uzi kuri uri kunye nanjye nyine nguhagazeho ngo wumve mbese ibi ngibi nibyo twe turi kuvuga uvuze guki bisubiremo ndavuze ngo azaguhagarareho nawe reka nguhagarareho wumve rero ariko ntabwo wumvise impamvu yo kuguhagaraho n'ibyo twari turi kuvuga kandi amaye watuma ngiye turaburizanya witonde watuma turaburizanya ngiye nkubwize ukuri umva DJ ujye umenya ibintu uvuga umenye no kubidefanda guhagarara ku muntu ni ikinyarwanda cyumvikana reba bibiro bya mabuju uteye gutya gusa ukirabona kitanciye n'amano nyine hangane nyine nanjye wumve guhagarara ku muntu uko bimeze mba nkumvira hafi ntugira ngo mba nkumvira hafi wazamwe n'ikisi kubuza amagambo uvuga ariko baranga bari sitsa Kananga byakwera ko wabyumvise ugomba gukora byose nubwo nyine ngishe umenye yuko nyine ugomba kuzakurinda mu gihe cyose cyatubwira imyaka ati mufite umuvukanyi wowe na Yvette mufite umuvukanyi mwiza ari ibyo uzasanga amazina y'ababyeyi banyu yose ari amwe wamwihakanye hano kandi ukazasanga abantu baritirana ukazasanga ubaye fiyeri yo kwitirana abantu baritiranwa ba papa ubwo nyine bagitiranwa wenda na papa wiwe usibye ko bitanabaho uriya se agira se reba nawe umuntu umeze kuri uriya muntu umeze kuri uragira se ubuze we nari kubikwereka arakuri batagukandanye mu kanya na guhagarara hano ku mutwe
uberewe no kwa musaza wa Kananga uberewe no kwa mushiki wa Kananga nyine kubera ibigambo byinshi waza ari kuvuga bamushiki cyumva nuko message ariko nyiguhaye icyangenzaga ni icyo ngicyo ubwo nyine ngagiye reka nawe nyegereza ibyombo byawe Kananga Kana Karame mabusha ngino mubwire Narashi icara mubwire ni byiza meze neza nta kibazo meze neza n'ibiryo biri hafi gushya biri guhuma ko nshaka kugera tuganire tuganira yego sizi turi kuganira oya afana ngo ariko mabuje umunsi wawe umuntu mwiza rwose n'ijambo wambwira ryangera ku mutima w'inzoka rwose none se Kana wambwiye amazina y'ababyeyi bawe ababyeyi se mabuje ababyeyi wanjye ko bapfuye nta kibazo nyine kumenya amazina yabo mama niwe nibuka mama yitwaga Nyamafaranga Speciose papa nibuka hashize igihe kinini cyane kinini ariko kinini igihe kinini rwose cyane kuko rwose we ntabwo ndi kumva ntabwo ndi kuryibuka neza nyine mama yari umuntu mwiza rwose ukunda kuvuga rozari umukristo uzi kuvuga ishapure cyane kuko na diocese na province bari bamuzi cyane ese uri kuki utibuka papa wawe ntabwo mwibuka rwose aho naba nkubeshye kuko hashize igihe kinini ariko hari igitekerezo ntekereje wamuhimba izina wabyemera se ko tumwitira irindi zina tukamubatiza none se wese tukamwita Gakwaya Emmanuel ahubwo papa yitwaga gutyo yitwaga Gakwaya Emmanuel yari umugabo muremure ufite imisatsi na hano mu gatuza w'umusore nyine cyane muremure afite n'ubwanwa bumanitse gutya na hano hafite umusatsi ibyo bintu urabizi neza ndabizi kuko ndibuka nkiri n'umwana hari igihe nanaryamaga rwose mu bwanwa bwe bw'ahangaha nako mu misatsi ye y'ahangaha nkiri muto gaburetse gato alo wi umushyitsi yitwariye inyama nta kibazo turaje tumukwakiriye Kana genda ufungurire umushyitsi uri hanze yitwariye inyama sawa Ete sha. byiza Apugatse. Nikusha. Bashaka kusoma umuntu w'umusore. Ivyo ni ibiki? Uri muzima. ko twari dusuhuzanyije urabona hari ibintu birenze birimo Ugashaka kunsoma wowe? Urashaka kunsoma? yewe gapatoro Ishaka wese. urancekeje ukuntu nabona ko uri umuntu w'umusirimu w'umukire wakize wagezeyo uzi ibintu by'i Kigali ntabwo uzi gutanga bezuwe koko we Bezuwe? Bezuwe se ni ibiki ushaka kuvuga? nyine kumwe abantu b'i Kigali b'abasirimu bahoberana ubundi basomana bakimyozanya Uravuga bezuwe? Nasohora isheri wanyu. ntabwo ndi sheri wawe ko njya mbona mawuja n'abandi bakobwa bahura banahoberana bakimyozanya nyine bagahana bezu Turabahungu nyine ntabwo uri umukobwa. Nawe sindi umukobwa. Ushaka dukora ibintu by'abakobwa? ntabwo ariko ari ibintu by'abakobwa natwe abahungu twabikora reka natwe tubikora Uretse. Makuru. amakuru ye niba ari amakuru ushaka yo amakuru ntabwo nigeze nyuma ko guhera mu gitondo naryamye ntinze mbyuka ntinze nta makuru nigeze numva na radiyo yacu uretse ko ufite nyine ikibazo yagize gutya ikubita hasi irapfa naho ubundi nta makuru ntayo Okay.
ubwo barayose barahari rwose mabuja arahari. reba iki se kandi kumuza kwinjira Ahangaha mabuja yaravuze ngo nta muntu ugomba kwinjirana inkweto zigomba gusigara hanze ukinjira. wese ko wazinjiranye kandi tuzi Izi ntabwo ari inkweto ni kamambiri. Biratandukanye. byose bivana umwanda hanze bikabyinjiza mu nzu. Oya kamambiri zanjye ntabwo zijya zizana umwanda mu nzu. Kuramo inkweto cyangwa niba ubona utari buzikuremo ugume hano hanze musohore agatebe ubwo wicaye hano hanze. Nta ngombwa yenda mbe ngo hari turimo gukora. Zivaneho rwose. Mabuja bwaje rega ahumukira. Stop. Ese ngeze hanze koyemo se Tabanze numve. Patro yiza amahirwe. Iyo nsanga inkweto zawe zituze zikaba zinuka. Ntabwo baho hinjiye kuko mabuja gaju ni umunyesuku yarambwiye ngo ntihazagire n'akanda na kamwe cyangwa umunuko n'uyu cyangwa umwuka mubi winjira hano muri iyi nzu ye. Kananga kuba sinjire. Ako mabuja wewe uri kumbwira gutyo mabuja yambwiye ngo ntiyambwiye ko nta mwuka na Karibura. ntiyambwiye ko nta mwuka n'umwe uzaza winjira mu nzu ye unuka. Oya genda.